Dusenge. Urera Imana ishobora byose, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tugushimiye ko udukunda. Ubwo tugiye kubumbira ibyanditswe byera twiga, dusoma Zaburi, ubane natwe, udusobanurire, kandi umwuka twinjiye dusoma w'agahinda, kwiganyira n'ibindi, ndasenze cyane kugira ngo umwana wawe wese ugiye kumva aya magambo uruhure umutima we. Mwami, urondore imitima yacu, utwemeze iby'icyaha kandi utubabarire. Reka Mwuka Wera amanukire kubana natwe mu izina rya Yesu, amen. Zaburi ya kane. Zaburi iyi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi babwira inanga. Ni Zaburi ya Dawidi. Mana, gukiranuka kwanjye guturukaho, unsubize uko ngutakiye. Warambohoye ubwo nari mfite umubabaro, mbabarira, wumve gusenga kwanjye. Bana b'abantu, muzageza he guhindura icyubahiro cyanjye igisuzuguriro? Muzageza he gukunda ibitagira umumaro no gukurikiza ibinyoma? Ariko mumenye yuko Uwiteka yirobanuriye umukunzi we, Uwiteka azanyumva uko mutakiye. Mugire impuhwe zo gukora icyaha, muri ku mariri yanyu mwibwirire mu mitima mucecetse. Mutambe ibitambo mukiranutse, kandi mwiringire Uwiteka. Hariho benshi babaza bati: "Ninde uzatwereka ibitunezeza?" Uwiteka, utuvushirize umucyo mu maso hawe, ushyire ibyishimo mu mutima wanjye biruta ibyo ku burumbuke bw'amasaka na vino. Nzarya ndyama nsinzire niziguye, kuko ari wowe wenyine Uwiteka umpa kuba amahoro. Haleluya, amen. Dusenge. Urera Imana ishobora byose, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Zaburi yawe iraducyashye, itubwiye ko dukwiriye kwirinda gukora ibyaha, itubwiye ko dukwiye gutamba ibitambo dukiranutse kandi tukiringira Uwiteka. Ijambo ryawe ritubwiye neza ko Uwiteka ari we wenyine ubasha gutanga amahoro, amahoro aramba. Uduhe kukwiringira, uduhe kukwizera. Ibi byiringiro bibe ibyanjye njye uvuga aya magambo, ibi byiringiro bibe iby'umwana wawe uteze amatwi aya magambo, kugira ngo umunezero, ibyishimo, urukundo n'amahoro utanga bibe mu mitima yacu, kandi niba mu mitima yacu duhe no kubiha ku bandi, bityo urukundo rusakare muri iyi si icuze umwijima, iyi si irimo inzangano, iyi si irimo ubugambanyi, iyi si irimo ubwicanyi. Reka Mwuka Wera agendere imitima yacu twumve aya magambo, ahindure imibereho yacu, bityo natwe tubere abandi impumuro nziza. Bisabye Imana Data mu izina rya Yesu Kristo, amen. Bizahibindi n'ubwami bw'isi bwashize.